Guys, ndabasuje kandi mbifurije ibihe byiza mwitubana kuri YouTube channel All Mining Update. Niba utarakora subscribe ubu tuvugana wayikandaho ndetse ugakanda ku nzogera kugira ngo amakuru dusohoye ujye uba mu ba mbere babasha guhita bayabona mbere y'abandi bose. Ikindi niba utari muri group ya WhatsApp All Mining Update, reba muri description y'iyi video urahita ubonamo link uyijoininge. Yes, nkuko muri kubibona ndi muri mining zigiye zitandukanye. Izi zose ni mining, niba hari n'iyo udafite usabwa kunyandikira nkaguhereza link yayo kabisa, cyangwa se ukajya muri group ya WhatsApp All Mining Update ukajya ubasha kubona na mining cyashya zigisohoka. Yes, mining rero zifite update nyinshi. Izi mining hafi ya zose zifite update kabisa, ariko ngiye kuvuga kuri mining nibura ebyiri uyu bunona muri no video, kuko mvuze ngo ngiye gutanga update kuri izi mining zose e1 video yafata nk'isaha. Eh, ariko mining zose hafi ya zose zose muri kureba hano zigiye zifite update, ariko ubwo reka mfate ebyiri ndaza kongera muri video y'ubutatu garuke kuri zindi ebyiri gutyo turebe ko twasoza. Ari nawe kujya dufata nkenye cyangwa eshanu bitewe n'ukuntu update zazo zidasaba ibisobanuro byinshi. Yes, nuvuga ngo rero ngiye kuvuga kuri mining ebyiri. Mining ya mbere ngiye kuvugaho ni mining ya Aruta Protocol. Yes, ubwo ni wimayininga utera gatebe n'uje kure. Indi mining ngiye kuvugaho ni ya Grino Network. Iyi mining ya Grino Network rero niyo ngiye kuvugaho uko arebyiri. Ngiye guhera kuri Aruta Protocol kugira ngo nadatinda. Ngiye kuba update, murabizi mwese mbere ya byose twakoze KYC ya mbere. Icyo ni ikintu cya mbere buri wese agomba kubaza. KYC ya mbere twamaze kuyikora, nibutse kutotayikoze, reba hano kure ya drop ikirabikubwira ko wayikoze ukayipasinga byarangiye. Yes, urasangaho hano hantu hari hakavi ndakeka muri kukabona aka kaviki cyatsi dere hano nicyo kavuze, karagaragaza yuko KYC ya mbere namaze kuyipasinga. Niyo nganzo murabona ko babinyandikira ngo yo account stage 1 verification is complete, murabona ko irarangiye. Rero ikiriho nuko ugomba kumenya yuko neza cya kabiri ugomba kumenya nuko KYC ya stage ya kabiri cyangwa se phase 2 nayirarimbanyije nivo bahangaha turuko turagendana. Wende reka nifashishe ex yabo kugira ngo musobanukirwe byinshi, muri rwego kugira ngo mujye musobanukirwa byinshi tugomba kujya twifashisha imbuga nkoranyambaga zabo, mu rwego kugira ngo ibintu byabo ibintu byose bigende neza. Muribuka wenda mbere ya byose nanone navuze ku bintu byerekeranye na Priseri, murabyibuka ko Priseri yarabaye iranarangira. Aho imaze kurangirira rero Priseri, nyuma yaho abantu benshi twategereje yuko ikoyini ijya kuri listingwa, kuko bari batubwiye yuko nyuma yuko KYC irangiye, niyo makuru twari dufite, batubwira yuko nyuma yuko Priseri zabirangiye tuzahita tumenya ko Aruta Protocol igiye guhita listingwa bikarangira. Turuko turagendana birangira Aruta Protocol ba nyirayo hari gahunda bari barihaye itagezweho, ni ukuvuga ngo bo hari coin bari baratugeneye zo kuzagurisha, iki zo kuzagura ni ukuvuga ngo bo baravuze bati wenda n'urugero tugomba kugurisha coin wenda 10,000 n'urugero, ubwo n'urugero mvuze. Bo noneho mu kugura twebwe muri Priseri ntago izazindi zo bifuzaga ko tugura twebwe twigeze tuzigezaho, oya ntago ni kwibuka umubare wazo izo bari batugeneye, ariko baragaragaza yuko izo twebwe twari twemeye we kugura cyangwa se zo bashaka kugurisha bo batazigurishije ngo birangire, ako kantu mukumve neza. Noneho rero bahita bapanga ko bagomba kongera bagaginyuza yindi Priseri ya kabiri turi kumwe. Iyo Priseri ya kabiri ikaba ari ikigamije nta kindi, igamije kugira ngo niba ari 10,000 twagombaga kwinjiza, muri kubyumva, niba ari zo twagombaga kugura paka tuzigure zishiremo, ako kantu mukumve neza. Kubwizo mpamvu rero ndumva ndasigaye nk'iminsi ibiri niba atari ine kugira ngo KYC nyine kugira ngo I think ndumva asigaye iminsi ine niba nibuka neza ngo second round of Priseri itangire, nuvuga ngo nyuma yuko izo coin zo batugeneye tugomba kugura zaba zirangiye nibwo tuzemererwa kongera kuba twamenya ngo izaristingwa. Musikiriho nuko ugomba kumenya neza yuko ubu tuvuga nasigaye iminsi itatu nari nibeshye, dore inkuru yabo imaze y'isaha imwe, nuvuga ngo hasigaye iminsi itatu kugira ngo Priseri ya kabiri itangire. Hano kuri wowe rumene gapiteke nari naberetse ukuntu bikorwa, video iriho pe iriho kabisa imeze neza hariya isobanura akantu ku kandi akantu ku kandi. Yes, rero ubwo ngubwo ikiriho nuko ugomba kumenya neza yuko Priseri ubwo nyuma y'iyi minsi itatu izatangira turi kumwe. Ikindi ugomba kwitegura ko agiye kubaho guhabwa KYC ya kabiri, ndakeka niyo nkuru iriho hano niba nibuka neza, nayo iriho hano yuko KYC dore ngiyi version nkuko muri kubibona nayo imaze amasaha atatu, murabona yuko iyo KYC niyo ya finali yo kuvuga ngo wemerewe noneho kubikuza kwa yini zawe zazindi wa mayininzi
ziri muri application ya mining icyo kintu mucyumve neza ubwo rero yaba preseli irakomeje zatangira nanone twongere tugure ko nyine dushaka ikindi KYC nayo iri hafi ubundi tugakora withdraw akantu mwiriye kuba mwibiyeho gake cyane ugomba kumenya yuko iyi ko nyine niba udafite exchange ya token ndakeka muri kuri wana token exchange iyi coin niyo exchange ya mbere za listingwaho umunsi preseli zaba yarangiye KYC ya kabiri twayikoze byarangiye na handi hani kwa ini za listingu atari kuri la token niho hantu hambere izindi wenda zaza zikurikiyeho ariko amakuru ugomba kumenya neza nuko la token E1 iri imbere cyane mu guhita listinga aruta protoko niyo kwa niyo exchange ababaye bavuze iri serious iri tayari kuzahita iyi listing ubwo yo sinyitinzeho mumenya yuko impamvu umuntu ibintu biri gutinda mwari mwiza yuko bigiye guhita byihuta nuko preseli tutayitabiriye ngo tuyikore neza rero barangiye barayigarura bagiye kongera bayigarure kongere twemererwe kugura ko yini mpaka zazindi yemeje kugucuruza zishize nkuko nawe ubizi neza yuko ubaye uri umucuruzi ugomba kujya kurangura ruko ibyo wacuruje mbere bishize nabo rero nuko bimeze bo bazayi bazongera tuzajya kujya muri open mainnet cyangwa se ibindi byose bizajya kuba nyuma yuko preseli izo biyemeje kugurisha zishyizweho akadomozika rangira nasoje ubwo kuri aruta protocol ayo niyo makuru yari ariho ku bantu bibazaga ngo aruta protocol amakuru yayo bimeze bite amakuru ariho nayo ngayo sinindangiye kuri grino nkuko twabyemeje iyi grino network rero ifite update yayo ngiteyite rero muri iyi minsi turayikorera mining nk'ibisanzwe nta kibazo mining iranakomeje ariko bamaze gukira hanze contract address yabo yo kuzabikurizamo nuzano kuri info ubwo kubashobora kujyamo urabyumva ukaza hano kuri X batanze contract address yabo ishyirwa kuri chain ya Polygon muri kubyumva neza cyane iyo nkuru dore maze umunsi umwe iyi address yabo contract address ishyirwa muri X muri nuza ebyiri wallet ebyiri nizo zemewe hano bagaragaza trust wallet cyangwa se MetaMask wallet izi wallet nizo zonyine zemerewe kujyamo iyi contract address kuri chain ya Polygon ubwo ku bantu muri bukeneri contract address muraza kwisanga muri groupe WhatsApp ndayibahereza niba utane no muri groupe WhatsApp ureba muri description y'iyi video ureto bona muri link uyijoininge ubashe kugira gute kujya muri iyo groupe nawe ubone iyo contract address ubwo abantu batazi ukuntu yadingwamo ababizi bwo barabizi singigarukaho cyane ariko kubatabizi ndabizi iyi industry ye divukamo abantu bashyasha dore uburyo ki wadingamo iyi contract address haba muri MetaMask yawe haba muri Trust Wallet yawe hose ukayishyiramo turuko turagendana nibyo kintu kiba kinzaje kugira ngo masobanurire ababizi bo muze kujya muri groupe WhatsApp Roman update contract address murayisanga yo ndetse abatabizi ubwo mugiye kubera ukuntu bikorwa namwe contract address muri bwifashishe murayisanga muri groupe WhatsApp all mining update nokuvuga ngo batubwiye ko tugomba kwa kuri chain ya BNB uburaza hano kuri chain ya Polygon ngiye murabona ko harimo chain ya BNB ndakanda aho mbanze nyihindure muri kubona hano muzo ndi kubona hano nagirimo Polygon sibyo muri kubona ndi kubona Ethereum rindi yanga bona OpenX na BNB Smart Chain na Arbitrum nyamara Polygon na irimo hano nuhagera wowe nuyibone ukamera nkanje icyo usabura kanda hano handitse ngo add network aha ndakeka muri kwabona nuhakanda baraguhereza izi ziri ku murongo ziba zirimo hano ubundi ibiri muri izi ngizi byanze bikunze Polygon dore ngiyi turuko turagendana dore ngiyi rwose Polygon hano imeze neza cyane dore ngiyi icyo ukora wowe rero nuza ukayisangamo urakanda add add murayibona ubundi ukore approve kugira ngo nyine uya approvinge ndetse na switching network irahita ijyamo neza cyane uyisange muzu ufite turuko turagendana ukande got it urahita uyibona mu gihe uri buze kubuyibonaho hano aha turi kumwe ni ikikubwira yuko ubuwemerewe kwadenga ya contract address ya Grino turuko turagendana ubugishyirwaho rero uzano handitse import token aha ndakeka muri kwabona iyo akanze baguhereza uri murukaza hano kuri custom token aha yo custom token rero aha ngaha niho ushyira token address ya contract address umaze gukopia uraba wabonganye muri group ya WhatsApp all mining update kubashoboye kujya kuri X yabo mugiye muyikuriro nabwo nta kibazo ahandi ho singombwa ngo wirirwe weditinga kabisa aha ngaha izina ryizanamo ndetse na decimo ya 18 byizanamo ubundi cyuko hano urakanda import kugira ngo noneho nyine uyimportingemo iyemo ndakeka muri kubibona nuko buryo ijyamo
turuko turagendana ubwo urakanda import ijemo murabona ko yamaze kuba imported successful ubu gihe naza abanyeneye kubikuza ko yene za grino naza itafata hano wa rete address nkayijyana nkabikuza ko yene zange zikazahita zizaho hano kuri balance nkuko muri kona hari zero ubwo ubutaha bagomba guhita hazamo ikintu yes kuba ri bukoresha trust wallet naho reka mbe bafashemo kugira ngo bitabena narangire urafungura trust wallet yawe ukimara kuyifungura urareba hano gukuntu cyo bica bimeze urareba hano handitse hano muzuri bubona mu hano ndakiye kutari urabutari kuyibonamo urakanda manage crypto aha ndakeka muri kwabona aha numara kwakanda ngiye murabona polygon nyifitemo ariko wowe ushobora gusanga itarimo hano uraza kugakanda kantu kubururu uyigaruriraho ijemo nimara kujyamo urongera ugaruka kuri manage crypto bize bimeze bica then ukande hano kuri kano kantu urakanda aha kuri plus iyi plus muri kubona hano hejuru niyo wowe uri bwifashije uyikandeho numara kuyikandaho urahindura hano Ethereum hari Ethereum urahakanda uyikuremo ushyiremo ya polygon bari kudusaba dore ngiyi hano polygon matic ngiyi uyikandeho numara kuyikandaho hano urashyiramo ya contract address aha urashyiramo ya contract address ya yindi wakuye muri MetaMask nako yo wakuye muri group WhatsApp uro mere ngapdate cyangwa se wigiriye kuri X yabo kayikurayo numara kuyipestingamo ibibindi byose birwa weditinga pe izina gizanamo simbo yizanamo decimo yizanamo iyo contract address ari ya nyayo byita byizana nkuko muri kubibona rero hano ubwo biraba birangiye nawe urahita ukanda import ndakeka muri kuyibona uyikandeho numara kuyikandaho ubwo icyo gihe uraba umaze gushyiramo nawe aho uzajya ubikuriza grino zawe igihe grino bazaba baduhaye uburenganzira bwo gukora withdraw ucyo gihe uzajya ubona rwose muzi ufite hano ku murongo dore murabona ko irimo imeze neza cyane nuko nguko rero wadingamo izinuza contract address murayisaga muri group ya WhatsApp horo muri ngapdate ndetse n'abashoboye kujya kuyirebera kuri X mujyeyo murayibona kuri X naho ziba zihari nta kibazo mujyemo murahita muyisangira yo ndabashimiye rero update za rizo ngize byiri kuri Aruta protocol ndetse no kuri Grino aho hose ubwo update maze baheremwe kugira ngo ibintu bigende neza ayandi makuru yacu nakagaruka mining ngiye gushaka ukuntu bahereza amakuru yazo byihuse muri iyi minsi ewa ngenda nzifatanya muri video imwe kugira ngo amakuru yazo mube muyamenye nizere ko Aruta protocol mubaye muyisobanukiwe ndetse na Grino network ndabashimira rero mukomeze mugira ibihe byiza mukoresha kuri bagenzi banyu ba mining is mining update zacu zo nakagaruka ciao ciao.